Umugoroba mwiza mwese bakurikiye BTN TV tubashimire ko mwahisemo kubana natwe mu biganiro byacu uko byagiye bikurikirana kandi twizera ko mukomeza kugumana natwe by'umwihariko rero mbonereho umwanya wo kubaha ikaze mu kiganiro ukuri kuriho murabizi iki kiganiro ukuri kuriho ni ikiganiro kigaruka ku buzima bwacu bwa buri munsi cyane cyane tugatinda ku buzima bw'umuryango tugatinda ku mibereho n'imibanire ndetse n'imikoranire y'abantu muri sosiyete cyangwa mu muryango mugari w'abagize u Rwanda ndetse n'abandi bose badukurikira kikagaruka kandi ku muco wacu aho tuba dushaka kugenda dusesengura insanganyamatsiko cyangwa se ingingo zifite icyo zivuze kandi zimaze mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka rero nishimire ko wowe udukurikiye aho uri hose mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndetse no ku isi hose abakurikiye BTN TV tubabwire ngo iki kiganiro ni cyanyu kikaba ari ikiganiro dusesengura twubwacu ahangaha tukagira abatumirwa bitewe n'insanganyamatsiko twateguye tuza kuvugaho kandi tugasesengura tunasangira mu gusesengura dusangira rero tukubwire ko nawe tuguha umwanya kugira ngo usangire natwe ijambo aho ushobora kutwohereza ubutumwa cyangwa se byakunda ukaza kuduhamagara ukaduha igitekerezo cyawe. Mwabonye rero ko uyu munsi tugiye kuganira nyuma y'igihe kitari gito ariko kitari na kinini cyane abantu bamaze bari mu rugo turi mu rugo ya gahunda yo kubyuka ukajya mu turimo twa buri munsi yarahagaze ahubwo ugomba kubyuka harabajyaga ngo bakore ingendo zo kuva muri salo akitunganya akitegura hanyuma akajya kureba ko abana bakangutse ibyo bivuze ko kusohoka ukava mu rugo ukajya gusura abantu ukajya mu kazi bitashobokaga turi kwibaza ngo mbese iriya minsi twamaze turi mu rugo haraba birumvikana arabamaze kuva mu rugo bajya mu kazi hari n'abandi bakiriyo ariko muri rusange turibaza ngo mbese iguma mu rugo isize ayahe masomo mu mibanire y'abashakanye isize ayahe masomo mu mibanire y'abagize umuryango nicyo tuza kuganiraho uyu munsi. Mushaka kuba rero muvuga muti mbese umutumirwa dufite uyu munsi uza kudufasha gusesengura muri iki kiganiro cyacu ninde muraza kumubona tubibutse ko ikiganiro gitambuka kuwa kabiri no kuwa kane guhera saa moya kugera saa mbiri z'umugoroba hanyuma ku cyumweru no guhera saa kumi n'ebyiri kugera saa moya z'umugoroba kuri BTN TV. Njye rero wateguye ikiganiro kandi ukiyoboye nk'uko bisanzwe nitwa Jean de Dieu Byukusenge. Nongeye rero kubaha ikaze by'umwihariko ngaha ikaze umutumirwa wacu dufite akaba ari umusesenguzi dufite uyu munsi ntabwo nza kuvuga mu izina. Hari nanjye ndivuga kuko ndakuze nitwihoreye Jean Bosco ariko nkeka ko abantu benshi hari ayandi mazina bazi ariko iyo uvuze uwihoreye Jean Bosco uwihoreye Jean Bosco abantu bari guhamagara muri iki gihe ubona ari nk'abanga ariko nk'ubungubu nk'abantu barimpamagara nshobora nko kumara nk'amezi atatu nta muntu urarivuga nkajya kumva nk'umuntu avuze Jean Bosco. Iyo wumvise avuze Jean Bosco wumva umeze ute? Ubundi hari abazi Mustafa hari abazi nk'abantu bazi Jean Bosco ni abantu ba kera abantu bo ku ivuko abantu twabanye kera Bosco byo n'abantu benshi ubundi ntabwo bari barisa hanyuma rero uza guhindura ubu ngubu ukawitwa ukunda guhamagarwa Ndimbati Ndimbati ryo Ndimbati ni ryari abantu bazi ko riri no mu ndangamuntu uburyo se ntabwo ari ryo ririmo aya ari harimo uwihoreye uwihoreye Ndimbati ryaje rite ni izina ryavuye he Ndimbati ni izina ryaturutse muri sinema nyarwanda muri ndetse wenda umuntu yavuga ko muri komedi komedi na sinema biragendana hanyuma hari n'abazi deo muri sitimedi ariko Ndimbati na deo iryaje mbere ni irihe iriganza ni irihe byaturutse ku ki Ndimbati niryo ryaje nyuma deo ryaje mbere nkeka ko nk'uko mbikubwiye abantu bagenda babanze bitandukanye hari abanzi nka deo hari abanzi nka Ndimbati hanyuma wenda kuba Ndimbati ari ryo ryamenyekanye cyane nuko abantu bakunda Papa Safa barayikunda
kandi rabashimisha sinzi ko nta nutayikunda nta utayikunda hanyuma rero tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu kuri kuriho murakoze cyane turibwira ko uwongera kugubwa neza kandi ukanogerwa n'ikiganiro cyacu by'umwihariko n'ibitekerezo abantu baza kugenda badusangiza muri iki kiganiro duherukana mbere gato yuko abantu bahabwa amabwiriza yo kuguma mu rugo urabyibuka ndabyibuka Nguyu rero ni Uwihoreye Jean Bosco irindi ni Mustafa hanyuma akaba azwi ku izina rya Ndimbati Ndimbati ni umuntu uzwi cyane usetsa cyane muri sinema nyarwanda ariko kandi ibyo akina bikaba bifite icyo yumbatiye kubijyanye no kubaka umuryango ajya rero abonekanga kugira ngo dusangire ibitekerezo adufashe kugenda twungurana inama ndetse turebe n'icyo twakura mu masomo abantu bagenda bahana hirya no hino tuguhaye ikaze ari nako duhaye ikaze kandi umuntu wese muri mwebwe kugira ngo niba hari igitekerezo wumva ushaka kuduha ushaka gutangira kucyohereza nibidukunda turaza kwakira abahamagara ariko abaza kohereza ubutumwa bugufi bubo barabafite umwihariko ikigano cyacu cy'umunsi twagutumiyemo twavuze ngo nyuma yuko abantu bahawe amabwiriza ngo tugume mu rugo kugira ngo tubashe guhashya icyago cyateye isi ntabwo cyateye u Rwanda gusa abantu benshi ba bicaye mu mwanya batajyaga batindamo. Cyane. Twashatse ko uyu munsi twareba niba hari amasomo umuntu yakuramo. Hari umugani w'Ikinyarwanda uvuga ngo byago ntugahore ariko kandi ntugahere. Icyo bivuze ngo abantu bose bafite bashaka kubona kugira ibyiza bakura mu bibi bibonetse. Aha hanyuma twibutse abantu ko muri uyu mwanya turi hamwe na Trésor ni uri kuhanga bw'ibyuma akaba ariwe uri gutuma amashusho mubona ndetse n'amajwi bibageraho ku buryo bumeze neza Trésor Imana igihe umugisha tugaruka rero muri studio Ndimbati cyangwa se Mustafa cyangwa Jean Bosco muri iki gihe abantu bamaze mu rugo nawe wagumye mu rugo cyangwa wakoraga akazi gatuma ubasha kugenda mbo nange nagumye mu rugo nk'abandi bose nkeka ko amabwiriza nta watarebaga hari igihe nta watarebaga ndetse n'uwabashaka kugenda ntabwo yatindaga yagendaga kubera ko afite impamvu tugerageza kuvugana warambwiye uti nta muntu n'umwe guma mu rugo itahaye amasomo washaka kuvuga iki ndahamya nkashidikanya ko umuntu guma mu rugo itahaye isomo ntabwo yahabaye cyangwa niba yaranahabaye nta n'igihe aziga kuko ni icya mbere ni ikintu kigaragarira buri wese nta wari uzi ko mu Rwanda hose yaba umugabo yaba umwana uri ku ishuri avayo abantu bose bakaba bari kumwe mu rugo ndetse uwagize aho ajya akagumayo igihe kingana n'icyo twabaye mu rugo ni ibintu byatunguranye cyane kuri uko avuga uti iri ni isomo abantu bakwiriye kurebera bakababuza ati burya hari ikintu gishoboka abantu badashobora kuba bibwira ni ikintu kitoroshye rero kuba imodoka zarahagaze moto zihagarara ubu bari bugafungwa amaresitora agafungwa ikintu icyo ari cyo cyose uretse ikintu kiri ngombwa kikaba ari cyo gisigara kigaragara twashatse rero ko uyu munsi tuganira tukavuga ngo muri urwo ruhurirane rw'amasomo atandukanye abantu bashobora kuba barakwiye muri iki gihe cyo kuguma mu rugo harimo bakubwira bati abantu barize biga kugira isuku no gukaraba kurushaho abandi bavuga bati bize kuguma mu rugo nyine nk'uko byitwa ariko twashatse kureba amasomo afatika abantu bakura mu rugo bagakuramo isomo rishobora gutuma abashakanye abantu babana mu rugo biga kurushaho kuri wowe ushobora kuvuga ko haba hari ibyo umuntu yaba yarabashije kwitahuraho iyo mvuze kwitahuraho ukamenya ko hari ibintu ufite utaruzi ntabwo buryo umuntu agira wenda ibyo azi atazi ko afite ahubwo umuntu agira ibyo afite aniyizeho ahubwo atakora adakunda guhura nabyo waduha nk'urugero hari umugabo washoboraga kuba avuga ati ntago nateka
ariko ndahamya nashidikanya ko abagabo bamwe na bamwe bagira gutya agateka kandi ibyo atetse bigashya. Hari abagabo bavugaga ko badashobora kurara batagiye badasomye agacupa. Ibyo ndakeka ko abagabo hari abagabo bicaye rwose bamara n'icyumweru na bibiri batagasoma. Aha wende tukiraho ngaho turaza kugenda dusa naho twinjira mu byiciro by'ito tuntu abantu baba baragiye bakuramo nk'amasomo, ariko hari ukuntu umuntu ashobora kuvuga ati burya nshoboye ibi waruvuze nk'urugero rwo kuba umuntu yateka cyangwa se umuntu akaba hari ibintu bimunanira ariko atabizi. Hari ibintu burya rega nta kintu umuntu atashobora. Sinzi icyo umuntu atashobora yabishyizemo ubushake, ahubwo ni ukubura umwanya wo kuba umuntu yagikora cyangwa se hakabaho wa muco twari dufite uvuga ngo ibi si ibyanjye. Ibi ntabwo bindeba. Ariko ubundi burya nta kintu umuntu atakora kandi mugenzi wagikora. Yego. Ubwo tuvuye kuri icyo kintu cyo kwimenya, wowe ubwawe ukagira ibyo witahura ukavuga uti burya ntabwo nari nzi ko nakora ibi, ntabwo nari nzi ko nshobora kugenza ntya, ntabwo nari nzi ko ibi ngibi nabibasha. Tugarukiye ku bashakanye n'imibanire yabo, utekereza cyangwa ubona ko hari abantu baba bafite abo babana mu rugo bashakanye, yaba yaragize igihe cyo gutahura cyangwa kumenya neza uwo babana ku buryo ataramuzi? Birahari cyane. Nka gute? Birahari kubera ko wenda tu ntanze urugero runagiye ruri hafi. Ndetse ntanashidikanya ko rwari ruri mu ngo zitari nkeya. Hari ingo zitari zibanye neza, kandi abantu bagomba kubana muri kiriya gihe byarabatunguye. Hari abagabo batatahaga ku isaha bagataha bavuga bati nibura ngere mu rugo ndyama, nsanga abana basinziriye yumva adashaka kureba abana be, yumva adashaka kubonana n'umugore we, mbega ubuzima bwe ari ubwo kuva ku kazi. Ariko wenda tubaye nk'abagaruka inyuma gatoya cyangwa tutaharenze, n'izi impamvu zishobora gutuma umuntu abafite urugo rukaba urugo rwe umugore n'abana be ariko akavuga ati sinshaka kurebana nabo mu maso, izo mpamvu ziba ari nzi? Buri wese agira imyumvire. Ni imyumvire ya buri rugo rumeze gutyo. Ushobora gusanga ari ibintu bitandukanye, ushobora gusanga ari imyumvire y'umugabo, ushobora gusanga ari imyumvire y'umugore bashakanye, ushobora gusanga ari imyumvire yabo bombi. Ugasanga rero buri rugo buriya, niyo mpamvu urugo buri wese buriya akwiriye kumenya ibye, akwiriye kumenya ibye byo mu rugo rwe, hanyuma kandi akabikemura. Urumva rero iyo bigeze aho bombi baba bananiwe kuba babikemura, yaba umugore yaba umugabo, umwe aba yarananiwe kwihanganira undi. None rero abo bantu babanaga ku buryo mu Rwanda tugira imvugo ivuga ngo ibintu biri mu manegeka, abantu bakaba bubatse rudahamye. Noneho byabaye ngombwa ko uyu mugore n'uyu mugabo bagiye kwicarana mu rugo bakamara ukwezi ntawe uva aho ngaho, kuri wowe wumva byagendaga bite, babirangizaga gute? Ibi byose ni kwa kundi twatangiye tubivuga. Hari ibintu abantu bari bazi ko bidashoboka. Umugabo umeze gutyo yari azi ko adashobora kuguma mu rugo ngo arebane n'umugore we, azi ko kuzinduka agenda atamurebye. Hari n'abasigarasiyo ku meza akayashyiraho, agasigaho atandukanye, uyu munsi agashyiraho bitewe n'uko yaronse uko yagiye guhaha, umugore akaba amenyereye aho ayashyira. Ariko nk'uko twatangiye tubivuga, na abantu bose ni isomo babonye. Abantu nubwo umugabo umeze gutyo yazindukaga, ariko byabaye ngombwa barabana. Barabana kandi babana igihe kirenga ukwezi, iminsi 40 irenga barabana. Bivuga ngo rero niho hantu natangiye mvuga nta kintu kidashoboka, ahubwo ibindi biza mu myumvire yacu. Ubugiye ukabaza ba bantu babanaga gutyo, ukabaza uti ko mwabanye iminsi 40 ko ntawe byananiye,
ko mwabanye iminsi yose yabaye kuguma mu rugo byari itegeko mugabo ntaho ari kujya nubwo wigize igihangange ukavuga ngo uzajya utahira igihe ushakiye uzajya utaha kubera ko utekereza ko usanga baryamye gusa ntabwo ushaka kurebana n'umugore ariko byabaye ngombwa ko bagumana kandi ntacyo babaye none kuvuga ko avuga uti bishobora kuba byarunze ingo z'abazari zigiye guseka cyane ntabwo utekereza ko ashobora kuba hari izindi ngo zagiranye amakimbirane agatutumba kubera ko bagumanye ubundi batagumanaga nayo ntabwo yabuze nayo ibyo ari byose yarabonetse cyane ko buriya nkuko tuvuga abantu babiri babana cyangwa umuryango hari utuntu tutugeso ingeso abantu baba bataziranyeho ariko iriya minsi iyi minsi uko yagiye igenda bakabona niba ari umugabo ufite ingeso kubera ko batabasha kwirirwana ngo batekerezanye barebaneho umugore nuko abana nuko hari abana mu rugo ugasanga hari abana bitabira umurimo ugasanga nibura mu rugo marakora isuku arimo aragira ate ugasanga hari n'uwiryamira bitari bizwi kubera ko babyukaga bagenda bajya ku mashuri cyangwa bakagira mbega utwo tugeso twose abantu bagiye batureba nawe barushaho kumenyana uvuze icyo ngicyo nibuka ko muri iriya minsi cyane cyane mu minsi ya mbere guma mu rugo igitangira hari umuntu washyize abantu bagiye bahererekanya ubutumwa kuri WhatsApp bavuga ngo uyu mugabo ni ifoto y'umuntu ntazi bashyizeho bati umugabo nibwo abonye ko umudamu we agendera imitego icyo kintu cyo kuba abantu umuntu yamenya mugenzi we akamumenyaho inenge akamumenyaho ingeso ntabwo byashoboraga kuzana amakimbirane ntabwo nkeka ko bitazana amakimbirane cyane ko nyine cyaba n'igihe cyo kubaho ubwo ubashije kwitegereza uwo mwashakanye byabayeho wenda hanyuma tugarutse wenda kuri iriya foto yo harimo n'abashaka gutera blague bagatera blague bakabikora kugira ngo babone uko nyine babasha gusobanura guma mu rugo uko iteye n'ibirimo kubera mu ngo ariko wenda batasesenguye ariko ugiye mu isesengura nuko hari ibyakemutse hari n'ibyagaragaye bitajyaga bigaragara ku bantu bashaka reka kugira ngo tuze kubona umwanya wo guha bagenzi bacu badukurikiye akanya ko kuvugana natwe wavuze ikintu cyitwa umuco wakoresha ijambo umuco uvuga uti buriya hari ukuntu umuntu w'umugabo abazi yuko byanze bikunze nataha ari bunyure ku kabari umuntu w'umugabo akavuga ati nta gutakare nk'inkoko bakabwira bati buriya umuntu w'umugabo byanze bikunze abagomba kurara anyweye ku gacupa cyangwa se akanyura aho abandi bari none byabaye ngombwa ko ya minsi ishira byanze bikunze agomba kuguma mu rugo hari ibintu ubona twavuga ngo byagaragaye ko bishoboka uretse icyo ngicyo byinshi cyaragaragaye byinshi uretse no kuguma mu rugo aho ubuyobozi bwacu butureberera burebye bwaravuze buti none turafunguye ibikorwa bimwe na bimwe ariko ni sambire ariko na sambire abantu barayubahiriza abagabo barayubahiriza abagore barayubahiriza kandi ntacyo baba mbere habanje kuguma mu rugo birashoboka abantu baguma mu rugo ugasanga rwose nta kibazo none iryo somo ryo kuvuga ko bishoboka nyuma y'ahangaha urashaka uratekereza ko hari icyo bizasiga muri bya bintu byitwa rya somo ry'uburinganire bw'abagore n'abagabo ndetse n'ubwuzuzanye cyane ahubwo umugabo uvuye mu rugo ntacyo wize umugore uvuye mu rugo ubungubu ukaba ntacyo wize muryango uvuye mu rugo ukaba ntacyo wize nta n'icyo uzamenya nta na kimwe kuko habayeho ubufatanye bwinshi habayeho ubufatanye kuba umugore yaba atetse ukamuhereza igitunguru habayeho ubufatanye kuba umugore yaba ari gufura wowe ukaba utetse habayeho ubufatanye bwinshi uvuze ibyo nibuka akavideo kawe kigeze kugira atya karacicikana mu gihe cyaguma mu rugo ukura ugasonga ubugari hari ahantu washaka kuvuga ikindi mba ngira ngo wenda biriya nabikoraga kugira ngo
nereke bwa uburyo ni nk'ibi ngi bituma tuganira kubipostinga kubishyira kuri Instagram bwa uburyo bwo kugira ngo nibutse abagabo bari mu rugo ababasha kunkurikirana ko nyamara nubwo turi mu rugo tudakwiriye kwicara ngo turabagabo hari ibyo twakora kandi bigashoboka ikiganiro nokuri kuriho hanyuma uyu munsi turi kugenda dusesengura amasomo yaba yarakuwe cyangwa yarabonetse mu muryango akaboneka aturutse kuri cyagiye twamaze turi mu rugo abagore n'abagabo ndetse n'abana bacu turi mu rugo twese tutahava umutumirwa akaba umusesenguzi dufite muri uyu mwanya ni Ndimbati muramuzi muri Papa Sava muri City Med muramuzi yitwa Deo ariko akaba ari umugabo wa muri comedy cinema y'u Rwanda n'ahandi nkaho ngaho kandi twizera ko amasomo agenda agarukaho aza kwafasha mwese mukanya kagiye kuza turaza kugaruka ku bitekerezo byanyu mwagiye mohereza mu butumwa bugufi ndetse turebe niba hari abo dushobora kwakira ariko mbere yuko tubakira reka ngaruke ku kintu kizwi ku rwego mpuzamahanga ndetse no mu Rwanda kirahari birazwi ko kubera impamvu z'umuco kubera impamvu z'uburyo abantu bakuramo usanga hari ukuntu abanyarwanda ndetse n'abandi benshi by'umwihariko abanyafurika usanga hari imirimo bageneye abantu b'igitsina runaka murabwira ati gukura n'iby'umugore kumesa n'iby'umugore aho kuba abagabo baragiye babijyamo batabishaka ndabyita ko batabishaka kuko hari igihe washobora gutangira uhereza umugore igitunguru ariko byarangira bikaza kurangira nawe uvuze uti ejo reka nzateke kuko hari abandi twagiye tubona bakina imikino y'abana kubera ko akazi kabaye gakeya ibintu abagabo benshi bagiyemo bakina urambwira ko hari ubwo bizasiga inzira cyangwa ikirari gituma twizera ko mu minsi y'ejo ndetse n'indi itaha ya mirimo yo kwita ku rugo yaharirwaga abagore ishobora kuzasaranganywa kurusha uko byari bisanzwe nibyo twari turimo tuvuga ubundi nabivuze yaba umugabo yaba umugore iyi minsi yakagombye kumusigira isomo ikindi nge ntandukanye n'uwa n'abantu wenda n'umuntu uvuga ko hari imirimo igenewe umuntu runaka buriya abagore bacu ikintu cya mbere tutabatwaza ninda cyagiye cyo gusama umugore asamye umugabo rwose ikintu atabasha kumutwaza n'umwana mu nda cyonyine ibindi byose reka ko ari cyo cyonyine ariko ibindi byose ibindi byose ukwiriye kubimufasha ndashaka kukubaza akabazo k'amatsiko nubwo atari uburyo nkunda kuganiramo nawe mu bintu ibingiba abantu benshi bakunda kwita ibya kigori mu mirimo ya yindi bita ko ari nk'iyo kwita ku muryango hari umurimo uvuga uti jyewe ndawuze nkuzi neza ku buryo iyo nkoze mu rugo madame avuga ati jyewe nta murimo ntoranya ngo ni wa kigori nawe reka kubera ko nyine nigize nka babagabo batekereza batyo nkumva ko bitandeba ariko mwinjiyemo nta mpamvu ntawukora kandi ukawukora neza kandi nkawukora neza aha abantu batangiye kohereza ubutumwa uyu nguyu yavuze ngo yitwa Mamafatu aha ati ndabakurikiye cyane Mamafatu rwose urakoze cyane Imana iguhe umugisha yavuze ati Ndimbati uri inararibonye ufite yavuze ngo uri inararibonye ufite ubwenge aha birumvikana yavuze ngo mwiriwe neza ni Olivier ikagugunda bemera kabisa Ndimbati mumbarize niki cyo kurya akunda kurusha ibindi yavuze ngo mwiriwe ese Papa Sava agira abana n'umugore murakoze ni Cynthia ari Kigali ubwo numva hari abakwita Papa Sava abandi bakwita Ndimbati kubatandukanya yavuze ngo nitwa Emmanuel ntuye igahanga Ndimbati turamwemera ikiganiro cyanyu kiraryoshye mukomerezaho urakoze cyane yavuze ngo ni Egide Inyagatare mu byukuri hari ingo nyinshi zagiye zisenyuka mu mibanire hari nabo nabonye igihe cyo hari nababonye igihe cyo kwitekerezaho tukomeze kwirinda COVID mbese coronavirus murakoze cyane Egide vraiment ufite ibitekerezo byiza cyane yavuze ngo ni janvier
imuganza icyo kuma mu rugo yadusigiye no kujya inama harundi wohereje ubutumwa avuga ati ndi Claude ndi Igahara Igahara ni mu murenge wa Gahara nyine ubwo ni Kirehe ikiganiro cyanyu ni kiza cyane urakoze harundi uhamagare katwumve icyo atubwira BTN TV allo mwirwe gerageza kuvuga cyane kandi uzamurije ijwi ryawe witwa nde Francine Makuru uherereye hehe uri Nyanza urashaka gutanga iki gitekerezo mu kiganiro urakoze cyane aha iyo nguyu ari Nyanza aravuga ati ndimba ati ndamwemera yongeho ngo byahatari hari ibibazo abantu bakunda kubaza turagenda tugaruka kuri cyake n'icyo uravuga uti buriya umuntu ufite urugo rwiza yakaba yarakuye amasomo afatika muri iki gihe cyo kuguma mu rugo rwiza gusa n'udafite n'utarufite rwiza ahubwo yakagombye kuba iyi minsi ishize rwaye rwiza yego kuko yabonye umwanya wo kurwigaho no kurutekereza nkuko umuvandimwe aho ngaho yabivuze reka twumve uyu nawe cyo tubwira BTN TV allo ego wirwe urinde uherereye he Yego. Urakoze cyane Janvier. Avuga ati mu muryango buriya abantu bafashe umwanya wo kuganira. Urumva n'umwana ukiri muto ariko akaba yarumvise ko nibura yabonye umwanya wo kubona papa akabona na mama bakaganira. Hari uwavuze ati ni Joshua Ikarenge ndabakurikiye mbariza ndimba ati umuwinga ni iki? Umuwinga ni umukinnyi ajya akurikira urubuga rw'imikino. Reka twumve uyu nguyu icyo atubwira BTN TV allo. Yego wirwe uragerageza kujya hirya gato ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana uri inde rero uherere he ntabwo araza kugusubiza urakoze cyane yabivuze mfite umuryango ntabwo ari ugeze ubivuga uyu munsi ariko afite umuryango buriya nacyo turakigarukaho adusobanurire aha hari undi muntu hano wohereje ubutumwa bwabaye bwinshi cyane turagenda tunyuzamo ijisho n'abahamagara tubakira gutyo nyine BTN TV allo kwari mari yumva hari ukuntu abantu bashobora gushaka gutanga igitekerezo mu kiganiro cyacu tubabwire ko uburyo bwiza ugabanya volume ya televiziyo yawe hanyuma ugahamagara twagufata tukumvikana ko ntibyakunda ko umuntu yiyumva ntibishoboka ko umuntu yakwiyumva kandi aba kuri radio aba kuri televiziyo nabo aha twumve uyu nguko bikunda BTN TV allo allo wirwe yego ni kuri BTN umeze neza urinde uherereye hehe witwa Rine Rine uri mama nde uri mama nde ngaho tubwire utugeso urakoze cyane Imana iguhe umugisha kabisa hari akoze hasi anyibutse ibuye hari ukuntu umuntu ahubwira ati
umuntu w'umugabo ntabwo yahuha mu gikombe uyu munsi haraba abantu barangije guma mu rugo batemera guha mu gikombe baracyahari aha simbizi ariko umuntu wenda waba umugabo rere ubwo turi ku bagabo umugabo waba avuye mu rugo atanyweye ku gikoma aha azamura urutoki agira rya wa mugabo we ntiwirarire uvuga uti ntago nigeze nwa ku gikoma hari ukukinywa wenda ukakinkukana gihaga ariko hari no kumva uko kimeze aho nako kagusomyeho hanyuma ikindi yaravuze atari cyo gusa nagarukaho avuze ku kintu cyo gusesagura twatunda abantu basiga mu rugo ugasanga umukozi bamusigira ibintu byaguzwe byakabikoreshwa ukwezi akabikoresha ibyumweru bibiri abantu ntibabibone bikanagaruka ku kintu cyitwa kuzigamira urugo ukurikije ibihe guma mu rugo yadusanzemo bikaza bitunguranye abantu baba barize iki kukijyanye no kuzigamira urugo so kuzigamira urugo gusa no kuzigama muri rusange nkeka ko ndetse ndahamya nkashidikanya ko iyi covid isigiye abantu kumenya ku kusevinga kuzigama muri bice babona ndakeka buri wese avanye misomo ryo kuvuga ati nubwo nabo nibingana gutyo nzangira ibindi nshyira ahantu kugiko ntabwo nzi uko ejo bizaba bimeze yego hanyuma hari ikindi yavuze ahubwo avuga ati we yavuze ko byamushekeje ariko ni ibintu byagiye bibaho natwe byagiye bibaho nanjye byambayeho twahoze tuvuga ibintu umuntu yagiye akurikirana atajya akurikirana amazi ukabona kuntu abana bamena amazi ukavuga uti kumbi burya amazi ni gutya akoza isahani hano kuri robine akayinyuguriza hano ku yindi afunguye hose ugasanga hari ukuntu n'ibyo kurya harimo n'ababivuze ibyo kurya ugasanga babimennye muri pubere ugasanga abagabo baravuga bati nibishoboka muramenye sinzongere kubona ibiryo byamenetse ibyo byose rero ni ibintu abagabo bagiye bakurikirana batari bazi aha reka twumve abantu nka babiri tugarukiye ku bijyanye n'uburere bw'abana BTN TV allo yego wirwe wirwe aha gerageza ujye hirya gato ya televizere tuvuze icyo uvuga ku mibanire y'abana cyangwa imikorere y'abana nyine ubona ko hari ibintu bishobora kuba byangirika uraza kugira uburyo ukomoza no ku kantu k'uburere bw'abana ndetse no kubakurikirana umunsi ku munsi BTN TV allo allo mwirwe wirwe uri Rubavu tubwire igitekerezo cyawe urakoze cyane nzabasura igisenyi ndahahora ariko waza ngo nawe wanyweye igikoma cyangwa n'undi wari usanzwe usoma ku gikoma nta si intungamubiri ze mbo ntago nagikundaga ariko nta nubwo navuga ngo ntago nakinywaga BTN TV allo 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 hari umuntu wohereje ubutumwa hano uravuga ngo ni wa Janvier nyine wavugaga kwa kundi yavuga ngo ni boy icyo yadusigiye ni no kuzigama birumvikana BTN TV allo yego BTN TV allo turakumva neza cyane urinde uherereye hehe turakumva cyane wiriwe neza kubera ko uyu muntu ari gushaka kwiyumva rero nta kindi twamufasha ntabwo byamukundira muvandimwe uraduhamagara ugashaka kwiyumva ntabwo bishoboka hari undi uhamagaye kugira ngo twumve uyu nawe tugaruke kuri cya kindi twari tuvuze cy'uburere bw'abana aho abana bari barabuze ababyeyi babo bazinduka bajya muri shuguri mu ngururi hanyuma bakamarana nabo ukwezi abana babonye barakuye abana si abana gusa
na hoze mvuga ko ntago tureba uruhande rumwe mu byukuri ni impande zose yaba abana yaba ababyeyi hari ibindi nabo bize ababyeyi babonye umwanya wo kureba abana babo abana nabo bubagira utugeso nkuko twaze tubaho kwa bakuru batugira abana nabo bagira utugeso twinshi ababyeyi batabashaga kubona nkuko bivuze babyukaga bajya ku ishuri ndetse hakabigihe bajyanye n'ababyeyi hakabigihe ababyeyi bagiye mbere ugasanga ntago abana bakaza umubyeyi akabazi ko hari butahire ubasha gutakare ari bugende ababwira bat niba bakore duvuari bakoze duvuari cyo ngicyo bakareba ryame akabazi ko ari cyo ariko abana bafite utundi tuntu twinshi bihariye babana natwe kugawe kugawe uravuga ko hari ikindi kintu abana bari bakeneye ku babyeyi niba urabyeyi nabo babashe gutahura kinini cyane icyo ni nk'iki mu magambo make abana bari bakeneye no gufata umuco w'ababyeyi no kuganira n'ababyeyi bakamenya umubyeyi icyo ari cyo kuko abana bacu hari n'igihe babona turi nk'abavandimwe babo kubera ko babona tugenda tugaruka ntabwo nta mwana uzi igitsure nta mwana uzi ikibi umubyeyi yamubwiye ati iki ni kibi wabonye umwanya wo kuganira nta mubyeyi wari ukibona umwanya wo kuganira n'abana ngo ababwire ati iki kirazira byakorwaga ariko ntago byakorwaga uburyo bikwiriye ariko muri iyi minsi yaguma mu rugo umuntu yagiraga n'igihe akavuga ati isaha iyi ni turaba turimo tuganira muze kuza kuko abasenga muri isaha iyi ni turasenga isaha iyi ni turaba tumaze kurya uyu munsi kugira ngo mwese mumenye guteka abana bamaze kugira aho bagera uyu munsi hazateka runaka ejo hazateka runaka abana ugasanga ubonye umwanya wo kubakurikirana ndetse ureba n'ibyo bakunda umenya ukamenya n'ibyo bakunda ukamenya n'ibyo bakunda reka tungire twakira abantu twumve icyo batubwira BTN TV allo allo twari twakwakiriye ariko ntiwavuze ubutumwa bwakomeje kuba bwinshi ndimbati BTN TV allo mwiriwe ninde tuvugana oh yewe ndi BTN TV ubwo yari yagisubije ariko yakigarukaho nta kibazo yari yakivuze ariko turamubwira kigarukeho agisubize nanone ni wenda uwo mugabo wenda ndakeka uwo mugabo ari hafi anyumva cyangwa hataza kujya n'undi kibaza tutirengagije ntabwo turabizi neza ko hari ingo zimwe na zimwe nkeya zitari zibanye neza cyangwa na n'ubu zitabanye neza ugasanga barabana ariko ni nk'aho batabana kandi baba mu nzu imwe baba mu muryango umwe ni bene izo rero ahari uwo mugabo ntabwo yasobanukiwe ni bene nk'izo ngizo hanyuma unamwibutse ko uyu tuganira ari ndimbati kandi nagira ngo njyewe ndi ndimbati ntago ndi papa safa papa safa rukwe nawe ajyaboneka muri kiganiro bivuze ngo rero na n'ubu wenda hari ingo zikibanye nabi ahubwo icyo nashatse gusobanura ni uko ba bantu nubwo babanaga nabi hari ikintu cyatumye babonana umwe yumvaga atareba undi atahura n'undi atabana n'undi bagasangira ku meza cyane banasangire ariko habonetse igihe cyo kuba bari kumwe umwe asohoka abona undi reka duse nawe tugana ku musozo ndagira ngo
niba hari ubutumwa bufite cyane cyane kuri iyi ngingo n'ibintu nagukundira ugaruke ku mibanire y'abashakanye muri rusange nk'umuntu ujye ukina imico igaragaza rimwe na rimwe amafuti y'abantu ugasanga umuryango wawe ukukina ugaragara nk'uri mu tubazo burya ubikora ushaka gukosora abantu niba hari ubutumwa rero ufite wabutanga ubutumwa mfite nuko nabwira umuntu ari we wese yaba umugore yaba umugabo ko nta murimo atakora atafasha mugenzi we niba mwiyemeje kubaka urugo murwubaka muri babiri mukazaza nge mbyita nka company mushinga company muri babiri hanyuma mwamara kwishinga ikaba umugore n'umugabo hanyuma ugasanga ugasanga muravuga kandi ngo mwese ngo ni 50%. Niba ari 50%, kuki hari ibyo wumva wowe bitewe n'uko ubitekereza n'imyumvire yawe, kuki wumva ko hari icyagabanura kuri 50%? Niba ari 50%, ni 50%, wivuga ngo hari ibyawe. Mu bisanzwe uravuga uti nibibe mu nshingano, ibe no mu bikorwa. No mu bikorwa. Nibe mu bikorwa. Nabivuze hari ikintu kimwe umugabo atabasha kugira, ariko nawe hari inshingano ze. Ntabwo umugore asamye ntago wamufasha inda ngo uyimutwaze, ariko wamuba hafi ukamwubahira icyo. Yego, nibwo buryo bwo kuyimutwaza, ukamwubahira icyo, ukamufasha ibyo atagomba gukora muri icyo gihe. Yego, ndagushimiye. Reka nizere ko nitwongera kugutumira mu kiganiro cyacu gituma tubasha gusesengura no kuganira abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bumva ikinyarwanda mu kiganiro ukuri kuriho. Twizere ko uzagaruka. Nzagaruka rwose, kandi urabona ko abantu bakinyotewe, baracyanyotewe, byakabaye byiza ikiganiro dukomeje kuko abantu baranyotewe tukakivuga. Tubabwire ko ikiganiro cyacu gitambuka kuri BTN TV kuwa kabiri ndetse no kuwa kane guhera saa moya z'umugoroba kugera saa mbiri, hanyuma ku cyumweru no guhera saa kumi n'ebyiri kugera saa moya z'umugoroba. Nizere ko mufite icyo mukuyemo, by'umwihariko isomo wakuyemo nanjye iryo nakuyemo tukarishyira hamwe tukarisangira, tuvuge ngo nta kindi twagomba kuvanamo uretse ko turi umwe kandi twese dushoboye byose, dukwiye gusaranganya ari inshingano ndetse n'amahirwe aboneka mu rugo rwacu. Ikiganiro ni ukuri kuriho. Jye rero wakiyoboye uyu munsi nk'uko bisanzwe ndi Jean de Dieu Byukusenge. Reka mbabwire ngo nawe utaha. Bye bye bye.